Tugende. Ugiye he se? Ntabwo mbizi. Moto, vana hano hantu, dushake location yindi tujyamo. Byagenze Gira gute? vuba vuba, hari umuntu nibye. Ngufungire kasike. Gira vuba. Mwibye iki se? Ibyo ntabwo bikureba. Dore nibye mashini na telefone. Urama amafaranga menshi nimba uri umujura. Moto. Si ubundi ko wambaye ubusa? Ibyo ntabwo bikureba, tugende. Tugiye he se? Njyana mani moto, vana hano hantu, gira vuba vuba. Tugiye he? Ibyo ntabwo Fata umumeze urarutaho. Gira vuba vuba. Fata umumeze utaho. Na bice ashaka kunyemeza kabisa. Ntabwo nzi kabisa. Ye hano sha. Kuko twakomeje kwirukanka yadufata n'ibyo bimashini biba bifite za GPS cyangwa ibyo ni telefone. Oya, na GPS irimo. Ntabwo niko Naje. ibyo iPhone, reba neza telefone iPhone, iyo mashini zo ko ziba zifite GPS, hari moto igikoresho zidafite GPS. Moto turayisiga aha. Ahubwo se ikibazo si iki? Imyenda ndayikura he? Ujyaho uwe kanywereka hano ruguru iki kizu nigeze kuza mugenzi mo hano. Arambwira ngo tuye muri izi karitsiye, ngo iki kizu ngo kirarangiye, ngo ni abantu baba. Gira vuba vuba. Gatuye tube turimo, ndakwereka gahunda turi ndakwigisha. Zamuka wirukanka, ihute, cyangwa uterure. Oya. Tugende rero, twihute, twihute. Kakamoto nka boroke batagatwara, nka boroke. Gumaho, gumaho, njye bakwereka. Ariko umva se. Mani, mfite ubwoba. Irukanka amaho ruguru, ndaje nayiborotse. Iruka, ndagusanga, ndakwereka sha. Irukanka amaho ruguru. Ujya hariya niho heza. Hasi hasi, injira mo hano. Aha niho heza, niyo wa aha niho heza, ni reba ngizi aho ni nziza. Reba, injira mo hano, humura, injira. Reba, kamufate. Ese ahantu nawe kwiriye? Tayo, nkurikira, nkurikira. Reka hano abamotari turara, nkurikira. Umva se. Uri ino nzu se? Akazi kameze hano. Reka hano abamotari turara, iyo twabuze aho turara. Kamufate gutya, humura gutya, niho heza. Mbese ujyanye? Oya, humura wowe, humura, humura, humura. Ariko cyangwa ntabwo meza turimo hariya se? Oya, hariya ni hari batubona, ariko shaka. Ahubwo uri umusazi. Twarakize. Shasi, ndijyana. Aha niho turi, niho turara. Shasi mani, asike. Icyo hano. Shasi hasi. Humura. Mani, shasi, ndijyana. Oya, jyana se biki? Reba mani, urangwisha. Oya, hagarara, duhagarara. Umva se. Ndekura mani we. Wewe. Ese ufite ikihe kibazo? Njye nagufashe serivisi. Umva se. None se ufite ikihe kibazo? Arakubona. Ambone se, ikibazo ubundi kiri? Ntabwo hano heza twashashe, hano twiryamira abamotari iyo twabuze aho turara. None se Wumva ikibazo nkuzanye no muri ni ikihe? location zacu. Umva se, ase kuhumura. Iki se? Kubi nahise se mba nagutabaye. None se kuba wanabaye bivuga yuko? Kamwereke hano, ushyira akamashini zimufashe. Humura. Ndanze, ndekura. Ntabwo mbyiba. Ndanze. Si ko warakaye? Ndanze. None Umva se nyine. reba ahantu hose unzamukanye ukanira no ku ngufu nabishaka. Ntabwo hano twaciye heza, ahantu hose utagusanga. Wumva twakase. Muri iki kizu kimeze gutya wagira ngo ni icy'abajura. Ntabwo ari mu bajura. Aha hantu ubundi abamotari babuze aho birara niho twiryamira, kandi ubonye ko nawe nta kibazo wahagirira. Kwa kundi abantu baba babuze aho barara, ntibaze ukiryamira. Ntabwo. Katugire. Ugira ibiki? Mwakoze ese kumva twazanye hano? Ndanze. Oya, kamwereke. Ndekura. Dushyira hano Iki? mashini. Nyine mashini yanjye urayishaka iki? Katuganire, sibyo? Twazanye, sibyo? Ndakwishyura mashini, turayigurisha tuyigabanye. Nawe reba ukuntu wambaye rwose. Ubwo se uwo muntu aba atagira irari? Gusa humura, humura, ntabwo ndagira cyane. Humura, na perezidanse ndazifite. Humura. Cya kinini cyabaye, cya kinini twataye ejo kiracyahari. Ntabwo ndakoresha ikinini noneho. Humura, kura. Witsakuriza, wibeshye unkoreho. We humura. Witsakuriza. Nese uri kumva nakuza? Ndanze. Ariko- Wanzanye hano ngase nari nabigusabye. Humura. Reba ibintu byose uba wambaye. Oya, ni wese wajya mu kazi utambaye ipantaro boze bakugonze. Humura, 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 ntabwo ndagira cyane. Ujya. Ndekura. Wigenda. Ndekura, ndekura. Kandi kamubwira. Bimfata mani, ndekura. Nese uko ushaka kugenda? Aho nagenda suri mu biki? Ndekura, ntabwo aho, ndekura mani. Oya, ariko ntabwo turagira cyane. Oya. Ase wambabariye? Ese ko ushaka kugenda? Reka ngenda, amafaranga ndayiguha bose, ndaguha telefone. Kandi ndaguteza abantu. Izi zose urazitwara. Kandi namuhamagara. Naribi muhamagara. Gusubize yose. Naribi. Arashaka yo ushaka ndagusubiza se mu biki? Ndekura. Itonde riko. Ndekura. Humura. Ndekura. Humura ariko. Ndekura ariko. Oya, humura. Ahe. Vayo, vayo kwa kantu uri kwigeza ni nyinshi, itonde. Ndekura ariko, bite byawe? Ntabyo nshaka, ndaguha telefone imwe zose uzitwaye. Urama ni mashini. Ni amashini nguha, ndaguha Eh. telefone. Telefone se zigura ngahe? Izi zose si iyi si iPhone, iyi si Samsung. Shaka byihora kwa nayo. Ndaguha ariko telefone. kose. Ndakwiyamye, ndakwiyamye. Reka nkwereke. Ndanze. Reka nkwereke uko tugiye kubigenza nyine. Manza unyumve, manza unyumve, sibyo ko Nta tugiye n'isoni. kubigenza? Reba n'ukuntu wanereye ukanzamukana hano hantu. Oya nyine, wowe nese wagira ngo sinkujyana ataratubona. Ari aba bibiki? Ataratubona. Wowe nande? Umva nyine, n'ubundi turakora akantu. Agaki? Wowe ukorana nande? Wagakoreye kuri kiriya gikuta mara, cyangwa ukajya gushaka imbwa ukorana nayo. Kubera iki se wowe ujya uri kumva ko noneho ntabwo kwihasira hose kubusa? Wamaze arwera kubwiye ngo nzanemo hano hantu se. Nese uko Ibiki? natari kwisaza? None se ubwo wowe wanzanye, ndakwishyura amafaranga yawe, niba yarayo wantwariye ndayakwishyura. Nanjye ntabwo wambonera ubusa, ndagaswe. Njye ntabwo nakoramo imyenda gutya gusa ngo ugende iwapi, ntabwo bibaho. Zikura umusazi we Ntabwo kwandebeye bibaho. agatuza kanjye. Agatuza kaigo, wowe n'ubundi wari uvuye mu bintu bibi gusa, njye nibere mu Mu kazi bintu bibi? kanjye. Urabizi neza ko ari bibi, nta n'isoni. Eh, noneho wavuye Uzite nimba atari mvuye mu rugo, akaba ari viye wanjye nyibye. Yego ye, wiwe ibyeviye wawe, mwiba imashini, mwiba na telefone. None Yego ufite ye, ikihe kibazo? mu byaha byakunda, nanjye si uwo mukobwa, rega ndi umumotari. Ndakwishyura, ndakwishyura. Oya, ntabwo bishoboka. Ndaguha amafaranga birangiye. Nese kuki watumye nambara N'ubundi ubusa? hano ngaho wantwaye hose ntabwo byari Ni kuki watumye nambara ubusa? Nijya kubwiye ngo wiyambure. Oya, ntabwo bishoboka, kandi kamwe. Wabyibagiwe. Ndekura. Kose Ndekura. tuzamubwire, Ndekura, ndanze. tuzamubwire. Ndekura. Ako Ndekura mani. Ako tw'amatari tugenda n'icyuma, urabizi ibyo bintu uri kubyibuka. Ndekura nyine. Kandi nyizamahita ikubita mu muhogo, wahita ubona ko ibintu biri seri. Ariko nanze gutangira kuguhemukira, n'ubundi ahantu wakoze nta muntu uri kukureba. Nanze gutangira kuguhemukira kugira ngo utajya abamotari Ngaho nawe. nyine Twabanje ndekura. gushyira ibintu mu buryo. None se Reka tuganire ibi bintu, sibyo? Ntabwo wakinshikana, ndagaswe. Igiki se? Turakinshikana mu bikintu ubundi nsanzwe ngenda njya kugura ngene nakuzanye. Ndekura mani, ndekura. Ntabwo najya kukigura, ngenda gapfusha. Igiki se? Urakizi se? Uzi ko uri umusazi? Ikimashini. Zana miliyoni 3 turyamane. Na moto ntwara se zirimo? Ndekura, ndekura mani. Noneho mupfuye amafaranga. Urabizi neza se? Mupfuye amafaranga. Ndekura. Ibyo ntabwo bikureba. Katumanze tuganire. Njye gukuramo ipantaro, ndamuka mwima ipantaro, noneho ukamubwiza n'ukuri, sibyo? Ntabwo urancika, reka tugaruka tunaganire, sibyo? Reka tuganire. Nabibwira mama. Tukazanya n'umwuga ko bimeze bito, wakuye ujya gusambana, ujya kwiba, none nyoko mwararanye. Wamvuye imbere ubundi wa rugabo, mvaho mani. Tuza tuvugane, tuza tuvugane. Ngaho ndekura, bivuge utankuraho. Eh, tuza. Bivuge. Eh. Ikirayo. Reka tuganire, sibyo? Ibintu bibiri, sibyo? Uri amacya ntabwo. Ntabwo nguha. Fata ino mashini uyigumane, nanjye ndatwara zino telefone basi. Ega mashini ntabwo ikizirari irari se, iyi mashini ndajya kuryamana nayo. None se wagiye gushaka imbwa? Imbwa se? Ubonye njyewe gusambana? None se wagiye gufatira moto yawe ukayifata ku ngufu? Ni wowe waje untera irari ukuntu wambaye ubusa, sibyo? Rero naje ngutura nabyisize, nzamuka hejuru byose bindiho, ubwo wumvaga ko njye ndi ikiremwa, ndi Imana Urumva Imana ko nkubwire, ari sibyo? Yego. Twara iyo mashini uyigumane, uyigurishe, uri kumva? Nanjye ndajyana zino telefone, sibyo? Mwereke ko biri sérieux se, nanjye gushyiramo inshi. Oya, mbabarira. Mwereke ko biri sérieux. Oya. Nese ubundi katuganire. Eh. Ndeba hano tuganire, ndeba hano, ndeba hano tuganire, ndeba hano tuganire. Ubundi hano nakuzanye kwari uko twitonda, abamotari uvuga ngo turi abajura, ngo turi ibisambo, turi mayibobo, kwari uko twitonda. Ubundi hano ngushimutemo, ndazamya ko nagushimuse. Nawe. Nese hano nakwatse ku neza. Basi akira n'iyi telefone. Nicyo uba witunze, kuko ngiye ibyo nshaka Ndwaye nabonye sida. akana keza ndayiborora yagenda na perezidansi se bibaho. Wahise nubwo uneye ubwoba, akana keza k'inzobe nkawe. Basi twara iyo mashini, uri kumva? Uri kumva? Twara iyo mashini bihurire mu mashini, kuyigurisha ntabwo birengeje miliyoni 1, sibyo? Nanjye izi telefone ndagenda mbonemo sense. Nese mukanya ko nciye miliyoni 3, ubwo ningura miliyoni 1 nzapfa nguze umukobwa nkawe. Ubu nciye 3, kandi mashini barama miliyoni. Umva ukuntu ndagukubita, kandi kamwereke n'utuma mbigira sero, urababara. Katwumvike muri baretse ikibaretse twambwira. Ngaho reka twumvikane, sibyo? Cyuba itonze, Nyine hagarara. Ntago ndi buharenge. Katwumvikane. Uri kunyica mani, vaho. Hagarara aho Uri ngaho. kunerarerije. Oya, guma. Vana aya maboko yawe. Nabyaririje. Vana aya maboko yawe. Turumvikana neza. Turumvikana neza. Sawa. Wajya ureka tukumvikana n'abantu bakuru. Utirukanka mwana. Tuzi, ariko nawe ndi bwirukanke. Katuganire ibintu bibiri. Katuganire ibintu bibiri. Ubu ngubu katuganire. Ntabwo nagwaye mashini, yimereze hano. Ifate mashini yawe. Ugeze kugira ngo mashini so wama wanjye ubundi n'ubundi mashini se ndajya kuryamana nayo. Katuganire ibintu bibiri. Sibyo? Mu gukora kw'abantu twiteza abantu, ugatuma abantu bose baza kubumva ibyo ukuntu hano n'ubundi ko nako ikibazo kirimo kiri hafi na hariya na kaburimbo, ugatuma abantu batwiteza, ubundi kunama gutya gatoya nkubitiraho rimwe, kabiri, gatatu. Ndore N'ubundi kanywere ko tuba ukuntu twananiwe. kubikora, Ubundi sibyo? urarira. Ndakora wiki. Injira. Fata mashini nkwereke. Nese ubwo si mwe Fata nyine mashini nkwereke, sibyo? Urakora nama. Fata mashini. Uranama? Yego, uri kumva? Genda hariya wambare iyo boro, ugaruke uransanga hano. Nambariye boro se? Boro ko irimo hano? Icara, manza icare hasi. Nyine genda uyambare, uransanga hano. Icara nabi, icara hano, icara hano, nta kibazo. Icara, icara nyine, ngende wicaye. Ubanze kandi ndebe ko irimo. Ni kamwe, ntabwo tuba dutinda. Ubundi wihoze winaniriza ubusa rwose. Bose ureba ntabwo ndashaka ko ndaryoshye. Ubundi si ukajya unaniza rwose. Ntabwo se nagenda nayo nagendanye tukwaza ubundi anaho ngaho nta kibazo. Ngaho genda ubanze witere amazi, uhite ugaruka. Ese nditira amazi aha ni mu rugo? Ngaho genda wiyamburuze. Witonde manze ukoma nshake kakaboro, nimba nanakoma amagara umujama wanjye uri hafi ahita akanzanira. Karihise dore ko nakeza moto naziguha rwose. Mani, wagize vuba ukagabanya amagambo. Ko ufite ishaka gatwe twumvikanye ibintu. Iyi niko nacyo kiriya. Ya moto, yego, fata. Oya, nta kibazo, genda mbe ndanyigufashije. Yifate rwose, naribe amaze nshake nyine kakaboro. Nayirimo. Uyirimo? Ah, ubwo se nagenda nayo? Hari ipantaro yanjye cyagiye kubera kwirukanka ngiye ibitaka sasubira mu kazi. Mani, genda ujye ku Oya, ntabwo nagenda nayo. Nese ndijyanye na nyambara itari siko nzi ko nayishyize mu Reka nkwereke ukuntu biri bugende kugira ngo byorohe, sibyo? Siko nzi ko nayishyizemo nimugoroba. Genda, uri kumva? Banza wumve. Genda wiyambure, uze wambuye, tuhite tubisoza vuba vuba. Turabikoreraho. Genda. Sida se wambwiye? Oya, ntabwo ariyo, nakubeshyaga. Ngizi ebyiri. Ariko ivuyeho bana. Yes. Sibyo? Nese ubwo ntabwo ushaka kwita wirukanka sha. Ntabwo nirukanka, ahubwo uri gutuma mva muri mood. Genda. Wagenda muri mood. Ii. Uri kumva ubishaka nawe wumva ako mashini ndayitwara. Oya, yisige. None dore nanjye, dore ngiye ibihano nako nakize. Nyine wowe ugiye gusigarana na telefone. Oya, bisige n'ubundi na do. Kashaje ndayitwara. Umva. Basi wagiye ureka ubugozi. Uya, ndaje, humura. Nese kugira ngo utagenda. Nizera mani. Wize. Iyi nizera. Oya, ntabwo nakwizera kandi. Nizera wanjye, nizera, uyisige, nta kintu. Ndaje humura tu. Oye, n'ubundi udasinziranye cyane, nambara imwe nambara. Tu. Jerry. Yes. Mana we yarwaniye imyenda. Ndamukura he? Mana, ubusambanyi bwawe buzahora. Mana we, ndamukura he? Iwe. Mana we. Ese ubundi atanambaye ubusa. Bazi. Cyako nacyo yazisize. Utuya bwose. Wegenda gake. Niwe mubiki. Umukobwa. Kohereza iyo mashini hano. Uyu mashini ni iy'umukobwa. Twe tugiye gusambana. Genda gake. Mpereza imashini yawe. Niba imashini kandi ariyo mukobwa. Ni iyanjye. Gute se? Kuko wahageze. Ndashaka telefone zanjye. Gira vuba vuba. None se Gira vuba vuba. N'abakobwa byagenze gute? Ndakuribatira hano umukobwa muri kumwe ari hehe? Arahagije. Ari hehe nibyo mubaza. Genda umumotari, sibyo? Uri umumotari hano uri gutwara moto muginga. None ka nkubwire ukuntu byagenze. Uri umumotari, moto iri hehe? Mereza kona cya moto yawe. Konake yazitwaye. Uri kuzana ibintu we nanga umuntu ubeshya wa mukaritasi. Iyo nacitse ngo njye kwambara perezida, singiye imwe nayambaye n'ubundi acyayambaye rwose. Namwe mujya gusambana. Yigoye tujye gusa yarancitse ngo Ndagutwara. tubikore. Ndagutwara. Ubwo mwe muzi ko nari bumubone. Ndapfuye we. Gira vuba vuba telefone zanjye ndazishaka ebyiri. Bose hasi bose. Samsung na iPhone gira vuba vuba. Yarazifite rwose. Ziri hehe? Yarazifite ebyiri. Ziri iPhone ntoya. Shaka mukaye muteka imitwe kugira ngo mwibe abantu. Gira vuba vuba gira Ntabwo vuba. umujura. Ntabwo uri umujura. None uzigenda birukanye ubuse yaba anafite GPS simba mebye. None ni wowe yari yibye. Nyine umva ukuntu byagenze. Bose nkagusobanurira. Peti. Ibyo ntabwo ari byiza mukure amaboko mu mifuka mukore. Muginga ari hehe niwe nshaka ko nawe ndi bukore ko niwe ndi butware. Mwe mufitanye gahunda. Ntabwo dufitanye gahunda umumotari ni ukuri. Peti. Iyo mikino uzajya uyivana aho ngaho. Niwe ndi butware. Nutambwira ahantu ari. Nese wahise tukajya. Muraziranye mufatanya kwiba. Oya ntabwo dufatanya kwiba ndi umumotari. Amasegonda abiri. Winiga.